Gakobwa keza, icara. None? Yo Kevi! Oya mami, reka. None se reka nkubwire, ubu ngubu kubimbwiye ubu ngubu, sibyo? Ukaba ubimbwiye nonaha. None se wari uzi ko bizagenda biti? Okay, urabimbwiye. Kandi ari agakuru keza mbega Kevi. Of course ni keza. Numvaga ubura nk'amezi 5 ukirinda cyangwa one year. No. Mu masaha make ndaba ngiye, ahubwo witunganye umperekeze. None se kweki wahisemo kubimbwira ubu ngubu? Wumvaga nzakubuza kugenda? Oya, nicyo gihe nabiteguriye ubwo, kandi impamvu ndayifite nk'umuntu mukuru. Ndose seka. Oya mami, reba wanzanye imbere ya kamera nambaye robe. Ikibazo kiri hehe? Koko weho nambaye Sinishyuye robe. se? None se njye nakuzanyeho Bitwaye iki wambaye se? nabi? Bitwaye iki se ubu wambaye nabi? Ahubwo wakwishimye. Yewe, dore ngo aracyayifite, yongera uyirebe neza, singiriya. Sha mami, kweki? Njyewe ubushize mwayishyize mu giti cy'ipera hari, dore nanjye ngiriya ku gikuta. Kevi ambeshya nkorere purake, ubu yongeye kumukorera ararira, aricuza icyatumye avuka. Ahubwo buretse nze noneho nanjye mukorere iyanjye, aje ambeshye ngo aratwite, umutima wanjye hafi kuvamo. Ubu ibyo yankoreye ngewe rero mugiye kubona ibyo ngiye kumukorera, ngiye kumwishyura. Ararira, ararira. Ngaho rero akanze ngahamagare. Kevin, ah. Se kayifashe di, nikayifate maze kaze. Iyi Kevi, uri hehe se? Mana we, ese uracyaryamye? Ihangane ubyuke uze nkubwire. Bana mbega we, ngufitiye ubutumwa, hari uwakuntumyeho, nari nanze kukubyutsa. Hari umuntu waje hano mbese. Mana we, ngwino wiyumvire agashya, ariko ni agashya. Mami, wahise ukambwira byo. Oya, ni ukuri, ngwino, ihangane, ni iminota mikeya. Nta kibazo. Ndeba inkweto zanjye. Ni ngaho ngwino, banguka. Ndebe. Ariko ngiye kumukorera kapatanisa cyane, ukuri kw'Imana. Mva sindayihera yo Mana. Umuntu arabyuka akaryama akabanza utu ni uduki do. Nise mami, ntabwo nikuza na burashinze. Ko noneho Mana we, nibyo. Sha mama, umutwe uri kundya. Oh, umutwe uri kukurya? Paracetamol ntayo wanyoye? Oya. Nyine navuye ku ishuri, mu rugo barambwira ngo wambwiye ngo uranshaka, mpita nza ndaryama, ariko uri kundya noneho hano ngaho iruhande rumwe. Noneho basi reka nihutishe ikiganiro. Okay, ninjye wagushakaga. Mami, ndumva mfite inzara shaka. Umva rero. Mami, nifitiye ibitotsi rero. Umva se mbaze nkubwire. Hari ibintu ntakubwiye, urumva? Ibiki? Ubu mfite urugendo rurerure, sibyo? Tugiye kujya mu Mutara kunywa amata, wise mbimenye. Warabimbwiye Oya, ntabwo bise ari amata. Mama Claudine ntayo afite hariya epfo, kuko ntabwo hari igihe kuko atayatuzanira kuko Nuko rero ntayacuruza. tuzajya Oya, ari mu Mutara. Ako kanya. Oya, ayo kwa mama Claudine araduhagije, niyo tunywa. Noneho rero ubu ngiye kujya hanze, ngiye kujya mu bihugu byo hanze. Ngo iki? Ugiye kujya hanze? Ngiye gukinira sinema hanze. Rahira. Urumva? None rero umwana wanjye rero ubu ngubu kigiye kuza, sibyo? Ubu nagiye, ntabwo nyiri mu Rwanda nanjye. Ni ukuri ndahinze, ngomba gushyuha, nagiye, ntabwo nyiri mu Rwanda. Oya Kevi, igihe cyawe ntikiragera, reka mbanze ngeyo, ngende. Ngende. Oya, byanuzuye, byarangiye, urumva? Uzagenda rero yehe, uretse ngo ndakubwira kuko numva kashyushye kashyushye. Kagiye. Noneho umusore nisize mu cyumba. Reka tuganire, banza untege amatwi none itonde, uzatuma inkuru nzicamo kabiri izindi nka. Noneho rero ubwo ngiye gukinirayo, bimeze neza, hariyo agafaranga. None rero mwana wanjye, mukobwa mwiza nkunda, tugiye kurya ku madolari. Oya, ngenda mpise nkwanganye, okay. Oya, yes, ntabwo ndi, ni ukuri kwima, ni izina ry'Imana, ntabwo ugiye kuvuga ameze gutya. Oya, ariko ntabwo nongera, ugiye kuvuga ameze gutya. Noneho rero ntangire inkuru cyangwa nkomeze aho nari ngeze? Zimbwire neza nzumve. Okay. Ubu noneho ngiye i Burayi, ngiye gukinira filime, iyo birashyushye, bimeze neza. Burya uyu mwuga ni umwuga mwiza cyane, kubera ko uko tubikorera hano kumbe byagiye byageze i bunaka. Ubu namaze kugerayo abafana benshi cyane, barankunze, ubu barantumiye, ubu kabaye birashyushye. Nabaye ncecetse ngo mbanze ndebe ko ibintu bitungana, ariko rero urihangana, ntabwo tujyana, wowe ugomba gusigara. Nta kibazo, ariko nzagusangayo. Ugasigara uri umukobwa mwiza cyane, ubereye igihugu, ubereye u Rwanda. Ni ukuri pe. Ukirinda kwiyandarika, ntushukwe n'iby'isi. Ni ukuri. Kandi ugakomeza uyu mwuga wanjye. Dore ndabyina mvamo, ugatera ikirenge mu cyanjye. Mva, niyo gahunda. Sibyo? Ni ukuri, yego. Ubwo rero kubw'izo mpamvu, kandi nkunda umukobwa ukina atiyambika ubusa, ngenzerana n'umwana w'umukobwa ukabona amabere yashyize ku gasozi, ndakwiyamye. Ni ukuri. Sinzakubone ku mbuga nkoranyambaga. Ntabwo ibyo bintu nabikora nanjye. Cyangwa mugira n'indi ngeso, ukabona abakobwa barakinnye, ukabona yigiza atya, ukabona igitako cyose buracyanitse, buriya ubugi sinzabikubona Kevin. Ntabwo ni ukuri nabikora, n'izina ry'Imana si mama, ibyo bintu koko binziho. Ubundi ukabona yicaye atya, noneho ukabona amatako yose aragaragara. Ubwo wenda agira ngo iyo uzajya ujya gukina, ni ukuvuga ngo uzajya uganira na nyiri filimi, ko ntabwo nta n'umuyobozi w'ifilimi wakubwira ngo iyambike ubusa, ni mwebwe mubyikora, ibyo bintu sinzabikubona. Ntabwo ni ukuri nabikora, nubwo uzaba uri hanze isi, ntabwo videwo zanjye zose nzajya nzibona. Icyo nicyo nshaka rero, ugomba kwitwara neza, ukaba umukobwa mwiza. Ahasigaye ubu se ugira ngo ahubwo ni kera, mu kanya saa 9 indege ndaba mpagurutse. What? Ndaba ngiye. Saa ngahe? Saa 9. Saa 9 za ryari? Ubu turi iki? Za nijoro. Mami, saa 9 urabugiye? Yeah, ndaba ngiye. Kubera iki utabimbwiye mbere? No. Nangaga yuko nzakuhabura, kandi ukumva ko tugomba kugenda, ko ngomba kugenda, ukabimbuza, ukagira ute n'ibintu. None se mu rugo barabizi? Mama warabibwiye ko nta hose, mbese ntabwo nabibwiye bose. Ubundi iyo umuntu ajya kugenda ntabwo utanga publicity, ubwira bakeya bashoboka, nta n'ababizi cyane. Wumvise? Uzaba umukobwa mwiza, uzaba umukobwa mwiza, kandi uzaba umwagitirise mwiza. Okay. Sibyo? Ntabwo bishoboka. Birashoboka, nta kidashoboka mwana wanjye. Ese ubu ugiye kugenda nonaha? Harabura amasaha make cyane no gufunga, ubu narangije byose. Ubu biza nyimaranye icyumweru. Ese kuki utari warabimbwiye? Ntabwo nagombaga kubikubwira kuko nari nzi ko n'ubundi nawe uzumva yuko tugomba kujyana, kandi nari mbizi ko okay, ubwo nimara gufatisha okay, ntizaba tuvugana. Ntabwo ikibazo kuko nakumva ko tugomba kujyana, kuko ndi umuntu mukuru wambwira nkumva. None se ko wari umbwiye ngo ntabwo nzahita ngenda, sinari mbyumvishije. Wari ubyumvise rero, ubwo ntako ngako nagira ngo nkubwire, ni ibyo ngibyo nagira ngo nkubwire. Nuko ubu nagiye rero, ubwo urabyumva ute rero, wifashe ute? Amaso ari kundya. Amaso arimo kurya? Kuko n'umutwe uri kundya. Ese urarize kuko ngiye? Urababaye? Ikibazo si uko ugiye, ikibazo ni igihe ubimbwiriye. Mwana we, data we, none se wari uzi ko bizagenda bite? Okay, ibyo urabimbwiye. Kandi ari agakuru keza mbega. Of course ni keza. Numvaga ubura nk'amezi 5 ukirinda cyangwa one year. No. Mu masaha make ndaba ngiye, ahubwo witunganye umperekeze. None se ko wahisemo kubimbwira ubu ngubu, wumvaga nzakubuza kugenda? Oya, nicyo gihe nabiteguriye ubwo, kandi impamvu ndayifite nk'umuntu mukuru, sibyo? Iyo barababaye bambe, ubuse nkora iki kuko ko bitagishobotse? None se mami, basi nta kuntu wababwira ukazagenda basi nka nyuma y'ibyo? No, ntabwo byakunda, kandi itike déjà yararangiye. Itike yarishyuwe, bariya bose, bariya ngiye nsanga nibo babikoze, ntabwo ari njyewe. Nibo bakubujije kubimbwira No, se? ntabwo ari bo, ariko ni njyewe, ni umutima wanjye, ni umutimanama wanjye. Oya mami, baburetse basi, kuko nabikubwiye ntabwo meze neza. Okay, mbe nigiye basi kuryama ubwo ngubwo, nimba ariko wabihisemo. Gakobwa keza, icara. None se? Yo Kevi! Oya mami, reka. None se reka nkubwire, nk'ubu ngubu kubimbwiye ubu ngubu, sibyo? Ukaba ubimbwiye nonaha, ntabwo wigeze ubimbwira mbere, sibyo? Ese nk'iyo biba ngombwa ko ntari ko mva ku ishuri, si biba ngombwa ko nza, twari kubigenza gute? Wari kugenda utambwiye? Yowe, ntabwo byari gukunda, nari mbizi ko uzi porogaramu zawe zose, nabaga mba nzizi. Ntabwo byari gukunda. Yo. Sha mami. None? Ese ko ugiye guhita ugenda none? Ihangane basi, ihangane, ihangane. None se mami, reka nkubwire. Nyine ntabwo ari bibi kugiye hanze. Of course ni byiza kuba ugiye no guhura n'abakinnyi bo hanze mugakina, kuko urebye filime zo mu Rwanda ntabwo zateye imbere cyane nk'izo hanze, ariko nawe Okay, basi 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 basi, ihangane Kevin. None se mami? Basi ihangane nkubwire. Oya. Ihanagure nkubwire, ceceka nkubwire. Basi se uzagaruka ryari? Ubwo gahunda nzazihabwa nabo, ntabwo mbizi, simbizi. None se bishobora no kuba ngombwa ko utagaruka inaha? Ubwo gahunda nzajya nkubwira. None se? Basi ihanagure nkubwire, ihanagure nkubwire, sibyo? Hari irindi rimwe ntakubwiye, sibyo? Ihanagure Kevi, wihanaguye? Mami, Wacecetse? ariko nawe ntabwo ibi bintu biba ari sawa. Oya. Ukapanga n'umuntu, ndaza hano nkagusura nkamara nk'icyumweru cyose, ariko ukaba utari warambwiye ko ugiye kujya hanze kandi duhorana. Ubu se ubwo urumva ibyo bintu ari sawa? Kararize mana we, disi ndababaye. Basi mami, waretse kugenda. Basi ihangane umubwire. Basi reka Oya. kugenda. Ngaho ceceka, ngaho ceceka mubwire, sibyo? Ceceka mubwire. Wihanaguye, ngaho ndeba, ngaho ndeba se, ndeba Kevin. Prank, prank, Kevin! Si ubwo uzi ko nakubeshyaga? Ndakwishyuye we. Kamera iri hehe se? Ngumva ye ngo wambeshyaga. Kamera nakubeshyaga? Kamera iri hehe se nimba wambeshyaga? Nyikwereke? Hindukira amaso hariya urebe, reba hariya. Iriya ni iki wireberaga? Reba hariya, dore kuri kiriya gikuta, reba kuri kiriya gikuta, nicyo kimanitse hariya ku gikuta. Wanze imbere ya kamera nambaye robe koko? Dore ku gikuta, iriya si kamera, si ngiriya. Mami, ntabwo. Ndakwishyuye, ndakwishyuye. Ubushize warankoze nanjye. What? Oh, seka, ndawuseka. Mama, urambabaza. Ndawuseseka. Oya mami, reba wanzanye imbere ya kamera nambaye robe. Ni ikibazo kiri hehe? Koko weho nambaye Sinishyuye robe. se? None se njye nakuzanyeho Itwaye iki wambaye se? nabi? Itwaye iki se ubu wambaye nabi? Ako wakwishima yewe, dore ngo aracyari, yongera uyirebe neza, singiriya. Sha mami, ko iki? Njyewe ubushize mwayishyize mu giti cy'ipera hariya, dore nanjye ngiriya ku gikuta. Urishimye? Ndakwishyuye. Ebana, urayarize, niwe nanjye, niwe nanjye. Oya mami, ntabwo bino bintu byavamo pe. Ntabwo urayemeye. Oya mami, ntabwo bino bintu byavamo. Oya, niko byagenze, byapfuye. None se mami, reka nkubwire, uko ukina amafilime ukaba utajya ukora ibintu by'amapranka, nk'ibintu bya prank wabyiyongoje gusa. Mwebwe si mwebwe mwabizanye, si mwebwe, si wowe wabimbanjije. Basi reka prank zo mu rugo zirangire. Si wowe wabimbanjije. Nyine ntituzongere basi. Kubera iki? Si wowe wabimbanjije? Okay, sawa sawa rero. Murabibonye yuko ngo uguhiga ubutwari muratabarana. Yarambeshye ndababara, none dore namwe muramubonye uko bimugendekeye. Oya mami, ikibazo cyawe wonzanye imbere ya kamera nambaye robe. Ariko si robe, ahubwo wari wambaye None ubusa. se ubwo iyo nza nambaye ubusa? Nari kugusubizayo kuko nari nzi ibyo nari nateguye. None se nk'iyi prank mami wayitekereje gute? Tekereza gutekereza umbeshye ngo ugiye kujya hanze. Ine. Noneho njye urabimbwiye, ukibimbwira ngo ugiye kujya hanze, na n'ubu sindiyakira, mpita noneho njye mpise numva nagezeyo nagutanzeyo, umva ukuntu mpinda. Wenda n'ubundi uzajyayo ukiri mutoya. Yesu, sha mami, cyakora urankoze pe. Sha urankoze, urankoze, sha nuko urankoze. Mana we, guys, mumeze gute? Okay guys, nyine birandenze. Sha mami, Urakoze cyane, turakoze. Ni ukuri urakoze Ndakoze. pe. Ndakoze, njyewe ndakoze. Urakoze pe, ni ukuri urankoze, Yesu we. Ugende wabinkoze. Okay guys, mumeze gute?